Ibintu byose Yewe, bino bintu nagukoreye. ntabwo ndi kubona. Amagambo yagenda yakubita. Nakwiyamye manjije. Ntabwo ari gusa, ahubwo hari ay'imizi nagiye tumenya indi imeze itya. Meze neza se? Amahoro. Ni amahoro. Cyasigaye warabaye mwiza, urumva? Usigaye warabaye mwiza, ubaye inzobe, uzanye nyashi, urumva? Ibintu byose, man, bisigaye biba ari neza. Cya, ariko nawe ugereka gukabya. Ubu se ndigukabya? Ndetse nabaye mwiza kurenza uko narisaga. Yigo, man. Sha, bireke. Byarahindutse, byarahindutse total. Kubera iki? Eh? Kubera iki? Kubera nyine za mpamvu zose zose nagiye nkubwira. Wow. Ye, za mpamvu zose nagiye nkubwira. Warakoze. Ahubwo se uva nkubwire. Yego. Man, umaze iminsi umbwira ngo ntabwo njya ngusohokana. Yego. Urabyibuka? Ndabyibuka. Uyu munsi hari ball nshaka ko dukora njye nawe. Wow. Urumva, njye Ako kantu, chéri, nari mbikumbuye. Shibazo. Sure. Hariya hirya haba akabari. Yego. Urumva, haba akabari. Yego. Rya nibagiwe izina ryaho. Tugiye kujyana, urumva? Yego. Urabizi ko nta mafaranga mfite muri minsi, ndakeneye pe. Yego. Tugiye kujyana twe dukosome, tunywe, urumva? Noneho niturangiza kunywa, ubona nyine just wumva ushize inyota, Yego. wowe urahita unyivumburaho, urumva? Unyivumbureho, uvuge ukuntu ndi imbwa, uvuge ukuntu ndi uwa fake, urumva? Yeah. Nibiba ngombwa umeneho n'inzoga. Turashize. Just noneho ngenze ngukurikiye, bazi ko ndagaruka kubishyura, tuhite tugendera Okay. ako kantu. Uri kukumva? Nakumvise. Bikaba ari sawa. Just. Ngama big up, urumva? Nga big up, already tugende. Ready. Ndababaye, hitawe hitawe, urambabaje. Twari gatoya, siko ndi kugusiga, man. Ukunze nyine ufite ibitawe. Hmm? Uzi noneho ahantu nakubwiraga se? Yeah, baby. Dore ngaha, hariya twanahageze, hariya twanahageze. Turahageze, wibuke ibintu byose nakubwiye. Ndabizi. Tugiye kubikora profession. Yes. Okay, ngwino nkwereke, ngwino nkwereke, ngwino nkwereke. Ese barahari, mwana we? Serve, ngwino hano sha. Umva sha, anyurusa ko hano ntabwo ari kwasa, ubwira se ashinze akabari, ndaje nkwakire, ndaje. Hano uko mwakira abakiriya se, eh? Baby, wari uzi n'ibindi? Eh. Hano hantu wari wambwiye ko hari ahantu heza, hameze neza, rifite ku mood, abantu bakira abakiriya neza. None ndi kubona abaseriveri baho badafite mood Ah, nziza. Baby, n'ubundi tuje kubiba, nta byatanze waduhe serivisi mbi cyangwa nziza, gahunda yacu niyo yizi se. Nubwo nari nzi ko tuje kubiba, ariko nta kibazo gihari. Zana udutere sha, zana udutere hano twicare. Iki kintu si igisigo ashaka wapapye, ni ikihe kibazo cyawe? Bose mbisubizeyo. Kirahari sha gusa. Genda, ngira ngo nihutishe ibintu. Waretse akabisubizo se niba ushaka kwakira. Ariko uyu mumama nawe. Wapapye, mwana. Ntabwo ushaka amafaranga yacu yawe tuyaryamo. Gukora ibintu neza. Kandi ubu wasanga, ariko nta kibazo, ubu mufite amafaranga mwe. Oya, ngagira gira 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 vuba twe. Muricara gute? Gutya hano? Turicara gutya. Cyangwa mwishyire gutya cyangwa gutya? Gira gutyo, ye, gutyo. Mwicare neza rero, ntabwo bose wanjye mwicare. Ah, Ariko urabona ibintu byose mba ndi vuba vuba, Oya, urashyiraho na ka tip. Ntabwo nyine ntabwo uri serious. Njye ndi sérieux. Ntabwo nyine ntabwo uri serious, ntabwo uri serious. Bose bose, ariko uyu muntu muri kumwe kabisa, ubu se Kabisa se. ujya Aho kugira ngo ubaze ibintu bizima Ibisazi, man. biryoshye bishobora Bo, tubakirize iki, boss wanjye? Mufitemo iki sawa? Byaje nka kure. Byose. Sasa. Inkoko, akabenzi, ihene n'ifuku, uyishaka nayikuzanira ako kanya, dore ifuku. Gusa icyo kunywa nacyo kurya, icyo Ndababaye. kunywa. Hitawe. Mbese ubu uretse mbanze nkubaze akantu, uyu muntu wowe urifata ugasohokana umwana mwiza nk'uyu, utari bumugurire inkoko? Nawe dufite inkoko, mubwira yikugurire. Yakubwiye ko akeneye inkoko se? Eh, uransubije. Zana Nakure. ibyo kunywa nibyo tugutumye. Okay, mbazanira iki? Eh? Mbazanira agake? Ushaka kunywa? Byose birari mabuji, byose, n'ubushera bushaka nabuzana nubwo butemewe. Bo ngiye kuzana, ubwo ngenda bamenyera, sibyo? Uratumenyera. Eh. Gera uzane icyo kunywa sha. Sawa. Ibindi bibireke. Ndaje. Muri ibyo no kubona ari kuvuga ngo afite amafaranga, ariko ndi kubona nta kintu rwose. Uriya mugabo acitse, bosi yayica, dore ko n'ingenzi ni ukuri yahita anyura mu buzima neza. Oya, ntabwo. Bosi wanjye, utu tuntu turakonje. Mwana, nanjye nshaka udukonje cyane. Byatare, ndibizera kuri buze kugakunda. Nshaka Kabisa. udukonje, mwana. Ese ko uzizanye zonyine, nta funguzo mugira? Ushaka imfunguzo? Yego. Imfunguzo hano twebwe tugira imfunguzo za danger. Izihe? Mana yanjye, ntabwo wigereye mu nzu, ntabwo wabibonye ko Mva mwana, twabaye. iyi ntabwo nayo wifunguje amenyo. None se ngo ngwiki? Mwana, ugira ikihe kibazo? Hano ikihe kibazo? Iyo Si uko ntabwo ari muzima. nishyura wanjye. Inzoga irafunguye, kanumva ahubwo n'ibina. Amasengesho akubita. Ese man, utangiye kwiyangiriza ibintu. Shyira bene wanyu hano. Jina la Yesu. Utangiye kwiyangiriza. Amafaranga njye ndi bukwishyura, mwana. Amafaranga se gushyira icupa rigura Iyi nzoga angahe? urayisubizayo, ntabwo ndi buyishyure. Ntabwo ari gusa. Zana urufunguzo ufungure nk'ibisanzwe. Noneho nanjye urayinywa, ahubwo kafungure n'inge singizi ebyiri, nimutazinywa noneho turareba, sibyo? Ariko Uyu muntu turamwishyura uri gukora bino bintu. Muryoherwe kabisa. Niwe wambwiraga wanzanye heza. Ese yongeye nzi ko batanga iyi serivisi? Muryoherwe kabisa, sibyo se boss wanjye? Cyangwa wakigorye. Ntabwo ukunze buriya wowe turaza kumvikana, bro. Ibirahure biri. Kanze ndambagarira kanze. Shabe, nubwo hano hantu tugiye kubiba, ariko batanga serivisi mbi, abibonye. Njye nta nubwo nanabikunze, nari nzi ko nzanye ahantu heza byibura hasobanutse umuntu ashobora no kuza kwiba. Nyine nta nubwo nanabikunze. Inzoga itari mu kirahure ntabwo nayinywa. Hano hantu twari tuje nzi neza yuko tuje kwiba, ariko ndi kubona bitari sérieux. Abe, urabona ko ndenze. Sha, Ibintu urarenze. numvaga nabikora se. Nabonaga uri idage. Cheers. Ya. Man, kano kantu dushaka ko tuzajya dukora, tugakora ahantu henshi hatandukanye. Nkurikije uburyo nari nkuzi, nabonaga uri umuswa pe. Ariko be, serivisi twatumye ngazo n'ibirahure ari he? Njye nari nkubwira ko hano hantu uno museriveri nabonye ari ipanje. Urabona ibi bundi birahure Izi yabize. nzoga turi kuzinywa nabi. Tubona tukigendera. Serveur si bari mubi. Njyewe ngubu nanakigendera. Bose hari utuntu tubanze kumfatamo, ariko njyewe buriya mbafite uturimo twishyura, jya wihangana boss wanjye. Ako sha, niyo Kana nawe agaserivisi azakwirukanye. keza. Ubuse birogeje, mwana? Uzajye kuza iby'iwawe, hano niho uza gutegeka ngo birogeje. Mwana wiki? Boss, shaka Tutafatanya byose kabisa. kwishyura iki kibungura. Oya, no kwihangana boss, rega nubwo uba mbona gutya nkora hano hantu, ibi bintu mba mbiheruka kera. Noneho ufatira ku zacu twaje kwigurira. Ega yakubonye uwo muntu muzima, mabuja ufite. Iki ni igihe turi gukora, iyi ni inzoga. Kandi cyane. Ntabwo barabizi, ufite umwanda. Abe, tumwihore twinywere. None se twabiye iki kintu? Ariko ni ikigori. Nshuti, ushaka kabe, njye nakubwiye ngo akugurire inkoko vraiment butu witata ugasreba ikibero, bro, reba. Si njyewe si. Ukifata ukamusohokana, ibi bintu birambabaje, ukamusohokana utari bugure inkoko. Katuva imbere wa kigoryi. Kanjye. Ujya gukura mu maso yanjye, ndahita nkumena n'inzu. Inkoko hano nangahe? Inkoko mabuja duhera kuri 500 kuzamura na miliyoni. Hano inkoko waba ushaka zose nazigura. Inkoko ya Ariko 500 bimeze ute? Ufite akagabo katagura inkoko. Inkoko kameze ute? Aka wewe ntubibona ko ufite akagabo k'amafuti? Wowe uri sérieux? Ndi sérieux. Iki kintu kiri kukubwira ngo kiri kuva mu gisha. Uraba. Ninde utagura inkoko? Wowe. Yewe. Wowe ntiwakipevera inkoko. Ahubwo sha, ibi byose ni wowe urabyishyura kugira ngo uvuge gutya. Kamwe wowe ndagufasha, sibyo mabuja, waretse. A few moments later. Baby, cheers, ariko cheers. Yes. Aho nyuma numva mubwira se. Shamba, nabibonye. Cheers. Man, njye ibintu mba narabyize neza, akantu ku kandi, akantu ku kandi. Sure. Ega buriya wowe nanjye nta n'undi mugabo wabona umeze nkanjye. Urumva nawe. Bébé, nanjye nagufite ntabwo naba ndiho neza. Cheers. Yego. Cyaza ubundi akora ni kumva. Reba hari amafaranga dufite. Ntayo. Ngareba inzoga tunyweye. Si ubundi watangiye guteka imitwe ryari? Ntabwo ari uguteka imitwe se, ni imitwe, ubu ni ubwenge. Ya seriveri ndahageze. It's amazing. Mbwira, ari amafaranga angahe mumaze gukoresha? Urayazi? Nta kintu neza, njye ndi serveur, mbwira ahubwo nakoresheje angahe? Amafaranga Petit Mützig tu Amstel, rega mwanywaga wagira ngo mwagendanye na famille yanyu. Turabizi ko twanywera. Ni amafaranga 35,000, dore ngayo. Aya nyine? Ayo. Ah, nta kibazo mwana, nta kibazo. Ariko muranywa iki kibaba noneho cyo wagira ngo gifite, navuga wagira ngo gifite indobo mu nda. Ko wagize zegera. Ibyo se birakureba? Kigabo, nibyo nakubwiraga, iki nta kintu kirimo, ariko nawe ufite Ase wakigoryi cy'igihungu, nkawe utekereza ngo iki? Uyu mugore ujya umushobora? Kagoreka kagorama amaguru. Mwana, ugira ikihe We kibazo? ntabwo ubu ujya umushobora uyu nguyu. Uko tubanye se birakureba, mwana? Uyu ujya umushobora birareka. Baby, ngende igendeye. Reba amacece. Tembere. Byose twanabyihorera, mwana. We turarangije, reka tukwice. Baby, njye ndarambiwe. Urikundakariza amafaranga. Njye ntabwo ndi kunywa. Mubanze munyishyure, boss wanjye, mubanze munyishyure. Hari uwanze kukwishyura? Mubanze, urabanza ugishyure, kaze ndaje mu bitekerezo ndaje. Twe tugiye kukwishyura. Kaze mbwire boss ndaje. Kuri ikigoryi, mwana. Chérie wanjye rero, igihe cyo kwishyura kirageze, wabibonye? Yes. Reka dukore ya gahunda. Okay, nta kibazo. Gutangira unonganye, duhite tubikora kwa kundi twabipanze byose. Okay. Sibyo? Sawa, twagiye. Reka nkubaze, ubundi watekerezaga kunzana hano hantu uba wizeye umutekano, cyangwa wari wumva nawe udatekereza? Nawe aho tugendane nsigaye mbona warabaye imbwa. Si ibyo bintu byose nagukoreye? Reba ibintu byose twapanze. Wakoze iki? Ubu birangiye. Ase ubundi baby, njyewe ni gute ushobora gutekereza ko ushobora kunzana ahantu nk'ahangaha mu seriveri nk'uyu? Ibyo bintu urabona nabikunda? Si ibyo bintu byose Yewe, bino nagukoreye. bintu ntabwo ndi kubona akarikiza. Bibaho ibyo bari kurwana. Nanakwiyamye, manjije ino. Sinabivugaga. Baje seriveri. Nabivuze, niyo bakoze biriya bintu. Ibi bintu byose ni kubera wowe. Ntabwo ari byo, oya, ntabwo ari byo. Niba ari n'amafaranga uri kunyaka, ntabwo yatuma uriya mugore wanjye asuzugura kuriya. Si 30,000? Utari nkubita. Ndaje mwishyure. Ubu tuza wishyura, boss wanjye akabivuga, izi mbwa ariko zira. Ndaje mwishyure. 500. Se wahagaze wowe? Baby, wajya ureka. Ntabwo ubona ko twabakiye, mana? Wabibonye se? Nabibonye. Somani, numva nkubwira. Eh. Njyewe ubundi ntuzigere usonza turi kumwe. Ariko nanjye wabibonye. Se nawe ariko urada. Sha baby, ni izina ry'Imana, kariya kantu si wabonye ukuntu ari keza? Fo nawe ukuntu wowe ubikoze byari Wowe bitangaje. rero ndarenze. Yego. Got cooked.